ubwawe uragira ati uvuye mvuye mu rupfu nibyo uruvuyemo neza neja nari napfuye mvuye mu bantu babiri umukadana na nyirabukwe bose bari bagufatiye iyo cya bapfuye bapfa nanjye ndi uri mu rupfu mu rupfu ubu hanyuma murimo mupfa se mwaganiriye ngo iki wino naganiriye na Yesu nti umaze gutumira abantu ubakuye mu gicucu cy'urupfu ubajyanye mu rupfu none ni jyewe usigaye nyagasani uzabarengere ndabafezeyeho jyewe ndakije ariko jyewe nanjye nari nagiye ndi umupfu nawe urapfa nanjye mvuga nti ndapfa ariko yejo aravuga ati humura ntupfuye umunsi ndaduka natashye ku wa gatandatu bambe binini baramfungira nuko mbega mu bantu bazutse nawe urimo bazutse nanjye ndi none se reka nkubaza uvuga ngo uganira n'abantu mwari kumwe mwapfanye bakubwiye ngo iki muri mu rupfu mwembi barambwiye ngo ngaho urabe reka da babaye nk'ababivuze pe kuko barabaga bakaraba ahantu ndi ku gitanda bari hirya nawe bakajya bagira amaboko guhita bakaba ati twebwe tubaye tugiye tubaye tugiye ariko nawe tugusabiye kuri nyagasani nawe uze dusange hakiri kare uzadusange hakiri kare nanjye ni kumfitwe na kamwe none se reka ukimara guhura n'urupfu urupfu rusa gute urupfu ruteye ubwoba cyangwa ntabwo ikibazo ruba rufite urupfu nta kibazo rufite nibyo nta n'ubwoba ruteye nta n'ubwoba ruteye ahantu nabonye umuryango wanjye mwinshi cyane navutse mu bantu icyenda nakubwira iby'ukuri muyobozi mbona mama ateze urugori mbona data agiye gushyingirwa yambaye amagara ya kera mbona barumuna banjye baramukurikiye kuko mbuka mu bantu icyenda igihe uriho gusa muri urwo rupfu warababonye narababonye baratambagira barazunguruka noneho nshyira agahinda mvuga ndi rupfu ntacyo rukindwara harya ubundi witwa nde witwa Yohana nta umenya umunsi ashaka gashaka gashaka witwa Yohana nta umenya umunsi gashaka buhakise gashaka ki gashaka ki gashaka amahoro agashaka umutekano agashaka umunezero agashaka Yesu ubu ngubu ufite imyaka ingahe ubu navutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatanu mfite imyaka mirongo irindwi n'itanu mpurambara imyaka mirongo irindwi n'itanu si ko mbona ushaje nk'umuntu ufite imyaka ijana utwongeye kubara mu myaka ijana oya nta myaka ijana ahubwo ni uko imana imfite nkaduka ariko ndabona nta myaka bangirikiye reka da ndabona ari yose ni ukuri ariko akabasigaza akanusha mvuye kwa gurunome cyakora ndamushimye nawe andebeye magana atatu umaze kumpa magana atatu ngiye kugura akakoma k'agakoma k'amasaka ntange ijana kugakoma kugasuka ntange na mirongo itanu kugasuka magana abiri ndayararira kuko nta kindi ndi kurya ndi gushaka kunywa agakoma gusa ariko nakigeza ushobora kurya yewe mbona nta menyo ufite ndabona ari nta byampaza mbona nta menyo ufite gusa amagati mada mbona nta menyo ufite se none se ntureba nyine gusa amatureye ko hari amenyo ufite reka da nasabye imana ngo ashiremo kuko yangaga yose umugore niwe asigariye nawo ni akantu k'agakecuru nawo niwe asigariye ni ukuvuga ngo wasabye imana atamenyo yanjye yose yakuremo yamaremo ngize gutya umuhungu wanjye yotsa rimwe nambaze Emmanuel yotsa rimwe ubwo ayandi ahita afatwa aravungagurika pe kuki se ubundi yaryokeje yaryokeje ashaka kurirya nari napfuye ukumbe n'icyuma ndirukira amariba n'icyuma cyafashe mu kanwa nawe ureba kugira ngo ujye mu icyuma gishyushye ndashamara aritwica gahaye ayandi yose bivuga ngo rero yatwitse iryinyo urapfa nsa n'uwahwereye bivuga ngo uvuye mu rupfu inshuro zingahe enye nibyo abanjije ndabagwa
ngize bene wacu bo mu nduga bari bateye bari mu mariye n'ibirusambo bakubitirwa ku kwefiro nandojwe na Schneider bakubitirwa ku kwefiro ntwara ukuboko guca kuri migisima n'isere ubwo ni ukuvuga ngo inshuro enye rwose usuhuza urupfu ukaravuga ati nzabanza ejo bundi ho rwari urwa gatanu reka da njya kuva haruguru kwa ba muri rwari urwa gatanu ndi imbere ya jarana reka da neza noneho nari napfuye mu mwuka urupfu urarubwira ati sinza rero uriya nzaza ejo uyu munsi ntuntwara sinza rero uyu munsi ntuntwara ako kantu usukuye umufuka na gake uyu munsi ntuntwara ariko muze nibagiwe ako kantu ukuye mu nagafunga mu nagafunga umunwa ariko nibagiwe cyane kugafunga none kufunze umunwa biragenda uruzajya uvuga gute oya ndashaka kuwufunga impamvu yo gufunga umunwa se urayize nabyanciyeho gato impamvu yo gufunga umunwa nuko nakererewe kugira ngo nkunde inshuti zanjye inshuti zanjye nababaye nciyeho akanya gato ko gufunga umunwa inshuti zanjye ngiye guhura nazo ubu akanya karanciye nyine impamvu uri gufunga umunwa ni iyihe impamvu uri gufunga umunwa nuko mvuye mu rupfu nuko uvuye mu rupfu kindi cyambere nkanga ku inshuti zanjye zijya kugwa hafi icya gatatu mvankurikiye ijambo rya Yesu kandi Yesu ari we uri imbere.